Nibyo koko ku isi izenguruka natwe tuba tugomba kuzengurukana nayo ku bakunzi bacu rero hano ku Mboni TV tukaba turi muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu murwa mukuru Kinshasa aho rero ku uyu munsi haje kubatangazwa amakuru yakuye benshi rero umutima ndetse asa nkaho avuguruza ibijyanye ni imyanzuro y'i Rwanda benshi batekerezaga rero ko Perezida Felix Antoine Tshisekedi na Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame bashyize rero umukono no kuma sezo ndetse bagahoshya ibijyanye n'imvugo politike zakomeje kugenda zisebya u Rwanda ndetse n'ubuyobozi bwabyo nuko rero mbaha ikazi hano ku Mboni TV ku bakunzi bacu rero muri mu bice bigiye bitandukanye by'igihugu cy'u Rwanda abari mu majyepfo mu Majyaruguru Burasirazuba ndetse n'Uburengerazuba dukomeza kubifuriza umugisha wo mujyi wa Kigali Capitaine namwe sinabibagiwe ndabizi ko muri benshi cyane dukomeze rero twibana hano tubashishikariza gukomeza gukora subscribe na kindi bisaba rero n'ukumanura agatoki kawe gato hepfo gakanda kuri ako kazogera ubundi tukajya twibanira umunsi ku munsi kugira ngo rero ibiganiro nk'ibi nibikagucike dore ko nyine imboni yabaye imboni hano tubazanira amakuru agiye atandukanye ministre rero w'ingabo ya wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ni Kabanda Gilbert yavuze ko LDC cyase Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo izakomeza kotsa igitutu Rwanda umutwe witwaje intwaro wa M23 rero uyu muyobozi abitangaje mu nama yahuje abaministri yabaye tariki 8 rero nyakanga mu uyu mwaka yibandaga ku kibazo rero cy'umutekano muke kiri mu ntara y'Uburasirazuba bw'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo guhera rero mu myaka ya za 90 aka gace rero ka Kivu y'Uburasirazuba kakomeje kwibandwaho ndetse kaba agace twakita nka hari war zone cyangwa se wenda agace twakitira kinambara n'ibindi bikorwa byose byitwaje intwaro n'ubwo guhera mu iyo myaka ya 90 aka gace katahwemye rero kugenda kagaragaramo ibikorwa bigiye bitandukanye ndetse umutekano uri bagirana burundu bya burundu kubatuye aka gace dore ko basa nkaho bamaze kumenyera ibijyanye n'ubuhunzi buri kanya babice bibwira ko isaha ku yindi bashobora rero kuba abahunga ministre Kabanda rero yashimangiye ko ikirego cyabo muri leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse na perezida ubwabo Felix Antoine Tshisekedi nawe utajya uhwema kugaragaza ko igihugu cy'u Rwanda ngo cyaba gifite rero uko kigenda gifasha uyu mutwa M23 gusa ibingibi ibura guterwa utwatsi n'abayobozi b'ikigare harimo na nyakubahwa perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame ahakomeza rero kugenda avuga ko ibi birego biregwa igihugu cy'u Rwanda na shingiro bifite dore ko byaburiwe ibimenyetso ndetse ibimenyetso byatangwaga ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bikaba byaraje guteshwa agaciro cyangwa se bikaba byaraje kugaragara ko byari ibimenyetso mimbano cyangwa se scam nyine bya bintu ushobora gukora guys ubeshya kugira ngo nyine uhikure mu isoni z'ikibazo uri mu mutwe M23 rero nubura kugenda utangaza ko u Rwanda n'ahantu ruhuriye n'ibibazo bya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nk'uko rero tubikesha umuvugizi iwabo Major Wiringoma rero komeza kugenda adutangariza ko ibiri kubera hariya muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo cyane cyane no muri territoire za Rutsuru ndetse na Nyiragongo bireba abanyekongo gusa bireba abanyekongo gusa rero na wundi bibasha kuba bireba nko kagenda bitangaza rero umunsi ku munsi gusa ibingi bisa nkaho bidakozwa abayobozi b'Kinshasa Doreko Felix Antoine Tshisekedi mu magambo ye ndetse n'aba kuriye iyi guverinoma harimo rero nka ministre ubanye n'amahanga ndetse n'umuvugizi wa guverinoma ari Patrick Moya ndetse na Christophe Rutundura bose bakaba batanga icyizere cy'uko ibintu byagakwiye kuba biri gukorwa kugira ngo bibashe kuba byagaruka mu ubugi ibirego rero bikomeza gushinzwa u Rwanda rukomeza kubitera utwatsi ruvuga ko iki kibazo cyakabaye kigezwe rero ku rwego rw'akarere k'ibiyaga bigari rushinzwe kugenzura umutekano wo ku mipaka IGVM rugakora iperereza rero ariko ngo leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo niyigeze ibikora rero kuba bataratanze ikirego ngo bakigaragarize IGVM ibi nabyo u Rwanda rukaba rubiheraho rugaragaza ko by'ukuri ibivugwa ari ibinyoma dore ko abayobozi bagiye batandukanye bo mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse no kugeza ku mukuru w'igihugu Felix Antoine Tshisekedi bose batabura guhema bagaragaza ko umutwe M23 mu by'ukuri ubushobozi ugaragaza ndetse
ngo n'ubushobozi wawe ufite mu bijyanye n'intwaro ndetse na tactique mu bya gisirikare rero ngo nakabuza ababa bafite aho bari kubikomora, dore ko umutwe wa M23 koko ugenda ugaragaza imbaraga zidasanzwe aho ukomeza kugenda wigarurira ibice bigiye bitandukanye hariya nyine muri territoire ya Rutsuru, ndetse bisa nkaho yose uko yakabaye igiye kugenzurwa n'uyu mutwe wa M23 agenda rero hagabwa udutero shoma dukozwe rero na FDL ndetse igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo FARDC. Gusibi rero ntacyo bibasha kuba byakora ku uyu mutwe wa M23 usa nkaho no wamaze gushinga ibirindiro bikomeye hariya rero mu territoire ya Rutsuru. Inkuru rero yaje kuba imenyekana cyane ni ya gace hariya nyine kabunagana bw'umujyi wa Bunagana wafatwaga n'uyu mutwe wa M23. Ibi rero bikaba byaraje kuvugwa cyane dore ko uyu mujyi rero wari ufite byinshi usimboliza cyangwa se nyine ugenda ugaragaza mu bijyanye rero n'ubucuruzi bwambukiranya imipaka, dore ko ari umujyi nyine uherereye hafi n'umupaka w'igihugu cya Uganda, ndetse ukaba warakoreshwaga n'abaturage benshi rero mu rujya n'uruza abifuzaga kujya Uganda n'ubundi bakoreshaga uyu mujyi n'abagande rero nabo bifuza kuza mu gihugu cya Congo nabo bakaba barazaga banyuze mu uyu mujyi. Bi rero kuva uyu mujyi wa Bunagana wafatwa ndetse n'ifatwa ry'ikibuga cy'indege gito aho ingabo za FARDC zakoreshaga mu by'ukuri zigaba ibitero, ibi byose bikaba byari biri kugenzurwa n'uyu mutwe wa M23 ugaragaza rero ko nawe utiteguye gushyira intwaro hasi mu gihe rero ibyo bifuza ku bayobozi ba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo byaba bitarashyirwa mu ngiro. Ati rero natwe na gahunda twaba dufite yo gushyira intwaro hasi mpaka rero ibyo tubifuzaho cyangwa se ibyo twifuza natwe byashyirwa mu ngiro twese tukaba twabasha kubona amahoro, dore ko uyu mutwe M23 nyine ugaragaza ko nta kindi urwana ndetse amahoro y'abakongomana. Ati rero turita kuri twe ubwacu, imiryango yacu, ku bana bacu ndetse no kubazadukomokaho, twifuza ko bazaba mu gihugu rero cyuje ubumwe ndetse n'umutekano. Ati na mpamvu rero yo guhezwa mu gihugu cyacu n'ubwo Perezida Antoine Tshisekedi atafuza ko twajya ku meza y'ibiganiro, ariko ati natwe na yindi nzira twabona, ati n'ibyangare tuzakomeza n'umwe twifashishe iyi nzira y'ishyamba cyangwa se nyine yo gukoresha izi ntwaro natwe dukomeze rero twirwaneho, dore ko kubaho ari bimwe mu bigize uburenganzira bwacu ndetse n'imiryango yacu nayo kuba yabaho, ibyo bikaba ari bimwe mu bigize uburenganzira bwabo. Ati rero nta kindi natwe turwanira ni ku bana bacu ndetse n'abazadukomokaho mu bihe biri imbere. Ministre rero Kabanda yavuze ko hashize iminsi ibiri Tshisekedi ahuriye na Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame nyine hari muri Angola, bakameranya rero guhosha umwuka mubi ukomeje gututumba hagati ya Repubulika ya Demokarasi ya Congo n'u Rwanda. Ibi byose rero bikaba bishingiye ku mutwa M23. Ubwo rero n'ubundi iyi nama yabaga twabwiye rero ko yari inama yabaye n'ubundi tariki 8 Nyakanga, ariko nyine byaje kuba byavugirwa mu inama y'abaminisitiri nyine bikaba byaje kuba byasohoka uyu munsi, dore ko natwe nyine tuba turi imboni tureba hose twibaza icyaba kiri kuba hirya ano hino ukisi rero izenguruka natwe tujye dusigara tuba tuzengurukana nayo. Turabashimiye cyane kuba mukomeza kubana natwe, Imana ibahera cyane mu byo mukora. Hasta la vista.